Aha none, aha turashize noneho. Njyewe naje nje gusaba imbabazi, nshonje, mfite inzara yenda kunyica. Mbese wari uvuye? Uriya mukecuru. Mbese wapfuye iki n'uwo mukecuru? Dore ukuntu ubundi byagenze: yasanze ntetse ubugari amashyiga ncanye, kubera yambujije gucana he ku makara. Ariko yaramye. Ibiryo yahise abimena. Wari amaze iminsi n'uwo yakwirukanye, wari utetse ibiryo byawe. Ntabwo njya nteka ibiryo ngo mbirye njyenyine, turasangira. Mbese ubwo namwiba ibiryo? Reka tugende ndebe impamvu yakwirukanye, ariko njyewe ntabwo None nifuza ko inzara irenda kunyicira ku muhanda, nabuze ahantu ho Iwanyu se babahe? Iwacu njye nabyirutse nisanga ku muhanda, sinzi ahantu baba, nta n'ubu ndamenya ahantu baba rwose. None se wowe uje gukora mu rugo rw'umuntu, ntabwo ushobora no kwigengesera ngo umenye se ko mbona ibipantaro bitakara? None se tunashonje, nananutse, ntabwo inkwira. Wavuye hano iyi pantaro yuzuye, none do ubundi mwagiye murakwivubura. Abakozi b'iki gihe mwabaye iki? Ubwo murahaga, mwamara guhaga mukumva ko mwamaze kubyimba, mukirengagiza kuri ba nyakubahwa cyangwa kuba bashoboje. Noneho ngaho ndebera kano kanya, reba uburyo ipantaro wagiye igukwira ikaba iri kugenda inagana. Inzara iranyishe. Inzara irakwishe nyine. Basi tugende unsabire ibiryo. Tugende ngusabire ibijya, ariko ibyo bintu ntuzabyongere, kandi nubwo gusabira ibiryo God have mercy upon us. Ko uriya mugore ndamuzi, ni umunyamahanga. Basi umunsabire imbabazi njyewe. Njyewe ndagerageza. Yanze kumpa imbabazi. Ndagerageza, si ndi kumwe nawe, ndagerageza mbikore, ariko uriya mugore arakaze. Ubushize yaransinze, yarapfa ndi kumwe na gitifu ngo twaraye mu kabari. None se ubu basi Yari yafashe umujura bita Akavuyo. Wanshakira ahantu Ari kwishakira ibyatsi by'intuza, afata uburayi bubiri abuterera mu ntuza, arangije avuga ngo ari kumwiba. Basi nk'uko wangiriye neza ukanzana hano. Aha turashize noneho. Kuko Reka kugira ngo mugusaba imbabazi, niba ngombwa mugumane yewe cyangwa nzagusaba, ariko uzitwara neza. Ntabwo nzongera rwose. Nyirangare we, Nyirangare, n'ubundi warananiye ndabizi, ariko noneho ndaje umbabarire, aho yongeye nzashyingure umuntu wabaye iwanjye, byaba ngombwa nkamenya ngo turamucyuye, tumugejeje iwabo mu rugo, umuryango we uramwakira, ariko wowe usigaye witwara nabi. Ese ubundi ibi ni ibiki? Iyo batenze iwanjye wagira ngo ni amashyiga agiye gukemerwamo ubugari. Nta iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Ese uyu we mupiki? Yewe, ariko nta kibazo. None se ko uri kumuhondagura? Ariko se bamuhondaguye? Ukanamwirukana. None se ko mbona agiye gupfa, noneho n'amapantaro bigenda arereta mu nzira, biragenda bitera? Nabwo ninjye bamwishyura ko nanjye muvuga ngo ngira amahane. Mbese ubu niko nari nzi ko muri uru rugo aragira inka, akora n'imirimo yo mu rugo kandi ikabikoraga neza, kuki wamwirukanye? Hari ibikweto n'ibirato bibi. Babonye ngo abantuza se ngo ni abajya siporo, ngo nimba ari ibiki, ndabizi. Mbese umukuye? Ninde? Uwo muhungu umukuye? Ayiwe. Ubu abantu bose biyemeje kubahabura nk'uko wamabuye. Ariko batigera ukanande mba nakugize ne koko? Ubu uzahabura abantu bose bumve ko Aha turashize noneho, iki ni igituntu warayirwanyoka. Mbese mba nakugize? Mwese ubu Mageragere mufite? None se ko yari yaragiye nyine, agarutse gukora iki? Mageragere se ko nzi ko yajyana no guhagarara n'amavunja, ubu iyi saha muri gupfa iki? Reba none ipantaro biri kugenda birereta mu nzira. None se uragira ngo Hasigariye bigende ku rushenge. None se uragira ngo bigende gute? Waragiye umusiga ahangaha, ibyo yarankoreye ahangaha. Ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi? Ubwo se mugaruye nta batatu? Umugaruye se ko yari ahatetse? Banza umugaburire kugira ngo apfire aha ngaha imbere. Igicuri ntabwo cyari kimwiciye aho Banza ngaho. umugaburire, ni igicuri cy'uko utamugaburira. Nticyari Ni kimukubise inzara. Ntabwo cyari Ni inzara. kimukubise munsi. Mugaburire nyine ndebe. Aha. Yawe. Mugaburire ndebe. Ibiryo Basi munsabire imbabazi. Imbabazi buze, turabanza guha ibiryo, ubanza urye uko Bajya kumpa ibiryo. Yabanza baguha ibiryo urye. Mbese ubundi umugaruye hano gukora iki? Banza umuhe ibiryo arye, reba ukuntu ipantaro igenda yereta mu nzira. Neza ko yavuye hano yikaraze ngo ntacyo ngo maze ngo ntacyo. Kandi ari wamwirukanye. Wavuye hano bimeze bite? Wavuye aha bigenze. Yarambwiye ngo yaje aha ngaha yagusuzuguye. Agaruka aza gusaba imbabazi. Aranakubura agira gute urangije urakubita ugira gute wenda kwica. Ndamubwiye ko yaje gusaba imbabazi, ndamubwira nti n'ubundi ndabimenyereye kukikorera, noneho ni igihe wavaga aho ugiye mu kazi. Murangira akazi hepfo aha ngaha ngo kwa Kalisa bashakaga umushumba. Aho muhuriye rero niho none se ntazi. Umushumba ufite ni Ushaka se njyewe? Uriya kavuyo ndeba uriho amateke y'abandi n'ibijumba by'abandi. Kavuyo se ntabwo namufatiye mu birayi byanjye ko nari mwishe. Njyewe nifitiye umwana mwiza undagirira ihene akandagirira inka. Mwayizi. Oya, mu wundi ntabwo muzi n'uwo banzaniye ejo bundi. Ni umwana mwiza. Uwo rero niba aje gusaba imbabazi, niba aje kurya, ararya asubireyo. Ni ibiki bitabivuga? Ibi byose ko babiriye babirangije ko bari Reka njye kubyishakira. Reka mbese. Ariko mbona wasaze urambuza no guha umuntu ibiryo. Ni ubugari se burya wari ufite gahunda yo kuburya. None se ntabwo Uko muteye. Reka nzinywe. Wabuze umuntu kurya n'inzara. Ceceka aho ngaho. Fata fata n'amazi ukarabe. Fata. Fata amazi ariko. Nakarabye. Aba bantu. Fata amazi. Fata n'amajerekani. Urabona nta nimuwugira. Garuka hano nkubwire. Nyirangare. Irya. Irya. Ngaho jya mu nzu rero. Urabona umuntu urya nk'uwicariye umwobo. Nta kibazo mwihorere jya mu nzu. Ngaho rero ikindi cya kabiri. Uyu muntu wababariye umusubize ku kazi. Yarariho. Ahubwo hano hari n'umuceri reka nkumuzane. Umuzanire. Ngaho ugiye mu nzu. Nibyo nanjye nshaka. N'umuceri wari uri. Ngaho. Bawuguhe rwose. Ngaho agiye. Ariko ikindi cya kabiri. Nibyo abana bari bashaka. Mubabarire asubire ku kazi kuko ntabwo nazabona. Ntacyo nagume mu kazi ntacyo. Mageragere. Usabwe kwitwara neza se kujya nk'ugiye kwiyahura. Nari nshonje. Ngaho rero uyu ni umukozi ajya ngo uzabone umukozi apfiriye hano mu rugo kandi twarabanye nawe neza byaba ari ikibazo kandi witwara imbere neza imbere nyakubahwa. Ariko se reba umuntu nabwiraga no koza moto yawe ntayoze. Azabikora. Twabiganiriye. Mwabiganiriye se? Yabwiye ko arajya abikora rwose. Sibyo? Nta kibazo. Yarapfuye. Ugiye mu nzu ngo usukire amazi yo gukaraba se. Reka agende. Uragiye se? Bangiye ku muhanda gatoya nari kumwe na Kalisa turaza kuvugana. Moto se ntabwo ari buyoze. Aransanga imbere. Arayoze. Uragaruka se? Uretse gato ndagaruka mu kanya kumwe na Kalisa. Uragaruka nyine amaze kurya aza kwegereza moto. Nta kibazo. Sawa ntari. Aha, none aha turashize noneho. God have mercy upon us. Wankoreye wowe. Ngo shobuja arakugaruye. Aha turashize noneho. Akira, karaba, karaba se, shobuja adasanga wowe usa nabi. Ese wahagurutse ukava aho waririye? Ndahaguruka. Haguruka se ukaraba. Ndahaguruka nabi. Ngaho karaba rero, karaba. Wajya kubona ukabona aragarutse, ukavuga ngo ntabwo wariye. None nabo abana bo ku muhanda ntibazi. Bakwicira se? Inzara irenda kunyicira ku muhanda. Ese nturiye kandi ra? Ya, cyakora ntimunashima. Karaba atasanga. Nta, iwacu nta muntu wigeze yiyahura. Iwanyu bariyahuye se? Noneho wibeshye umubwire ko nabikwatse, ndakwereka. Ndabivuga. Uvuga aje kungurira amandazi. Haguruka aho ngaho rero, haguruka se cyangwa ujya kumenyerwa he nanga ko kitumva. Ese haguruka, iyo nabonye ibyo bitaka ataza kuvuga ngo ni jyewe wakugeza ngo ihanagura se, atagaruka mva kubwira siyakugusaba imbabazi ngo ugiye kuguma hano. Ihanagura ubundi, ihanagura ibyo kera kiravuba, wicara aha tube tuganira, nagaruka asange turi kuganira. Wakampaye. Nkubwiye ko wihanaguza ibyo bintu. Bamwiyambariza basi. Ukambara se ntiwambaye ipantaro? Iyo se urabona atari ijipo? Nzajya nkiyorosa munsi y'umuhanda. Wiyorosa se? Nta byo kwiyorosa biri ahangaha, yicara ahangaha. Aha turashize noneho. Iki ni igituntu warayirwanyoka. Nakukubita inkoni, ntubwire ngo nuko bagusabiye imbabazi. Ngo wakampaye, mbabarira basi, mpa kano karingiti nzajya nkiyorosa. Ako se sako n'ubundi si byo basize ahangaha, wari ahangaha. Ese wakwicara aha tukaganira? Bagira ngo shobuja agaruke avuge. Urampa ibindi bintu. Nta bindi bihari, icara ahangaha. Ubundi wabaga Ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi? Wabaga mu kiraro se? Ubu niho wabaga? Yewe data we, uzana nta ntubanye icyo nari nkumariye. Yego, nahise mugereke ishobuja gusaba imbabazi, ugiye kuguma hano. Ndabishaka kuguma hano. Urabishaka? Kuko mbayeho mu buzima bubi, ndabishaka. Urashaka kuguma hano? Urashaka kuguma hano? Ndabishaka. Niba rero ushaka kuguma Nzajya nkora ibintu byose, nzajya nkubura muri toilette, noza ibyombo, njye kuragira inka n'ihene n'intama, ubundi nze nkubure. Kuko niba rero ushaka kuguma hano, mageragere ukaba ushaka kuguma hano, warabibonye ko ngiye nyirangare ndi umugore, sibyo? Soni, ariko buriya ngo uri bunyurire ngo ugiye kunsuzugura, ngo usigaye ngo ufite imisatsi yaryamye, ngo niyo abanika. Ngo niya Abajama. Abajama ni igiki? Abajama ni igiki? Nyine abajama nyine ni abantu nyine baba bashaka nyine gutereka umusatsi nyine. Arewe. Ariko nyine barabifunga. Yewe rero niba ushaka bagira gute? Barabifunga bakatwogosha. None se we kuki batagufunze ngo bakogoshe ibyo bintu byaba bimeze nk'urwiri rwa ntozi se? Ubundi ubu kugira ngo bimere gutya muba mwashyizemo iki? Eh? Washyiramo ivu, warundamo ivu ukajya kubyogosha ahubwo. Rero reka nkubwire. Ubundi twebwe ukuntu tubayeho Mubayeho iki? Ni story ndende. Vuga cyane, ntabwo mba numvira. Ni story ndende nyine, ni amateka nyine maremare, ntabwo nabigusobanura ngo mbirangize. Kuko tubayeho tutarya, tubayeho tutagira aho turyama. Dore niba ushaka kugumana nanjye, niba ushaka kugumana nanjye, ugiye kugenda, ngiye kuguha condition, ngiye kuguha amabwiriza. Nta kibazo. Ngiye kuguha amabwiriza. Yego, icara hano iruhande rwawe. Haguruka wicara aho iruhande rwawe. Haguruka wicara aha hejuru ahe ahe. Managura, ni wowe utumye niciraho, managura, nta soni. Jesus! Jesus! Sibyo? Ngiye kuguha amabwiriza, ngiye kuguha amategeko ugomba kugenderaho. Urabona Nta kibazo, ndabishaka kuko inzara irenda kunshinda ku muhanda. Iby'inzara bireke. Dore umugabo wanjye ntaba ahari inshuro nyinshi, ntabwo aba ahari. Urumva akazi akora ntukazi se? Hari igihe agenda akabiyongera akabiyongera. Aha turashize noneho. Mbere na mbere urabanza wige gukora isuku. Wige gukora isuku. Mu kagoroba ndaza kukujyana mu gasoko hepfo hariya, ugure utwenda, yego? Nzajya ntukora. Ibyo biretse, atega amatwi, ujye ukora isuku. Urabona utari umusore, ukarabe usa neza. Nimbona utangiye gusa, uraza kukugenda. Isuku nayikoze. Maze icyo mpfa nawe, ntabwo ujya utega amatwi ngo wumve ibyo umuntu aba ari kukubwira. Ujye ukora isuku, sibyo? Numara gukora isuku, ndaza kukujyana mushakira imyenda. Nimara kuyigushakira, nzajya ujya ukora isuku use neza, hanyuma ujye ujya no kunsasira, ujye no mu cyumba cyanjye unsasire. God have mercy upon us. Hanyuma nyine ujye ugira isuku nyine, uzajya ujya no mu cyumba cyanjye unsasire. Igihe adahari, uzajya unsasira. Urabyemeye? Nyine ndabyemeye, cyangwa niwe ndi kubibwira? Nanjye nabyemeye. Ujye ukora isuku use neza, ibi bisatsi ugenda ubyogoshe, ureke gusa n'imbobo. Noneho nimbona utangiye kuba agasore keza, utangiye kujya ugira isuku, uzatangira kujya nkohereza no mu cyumba cyanjye, ujye uza naryamye. Uramujana njye kwiyogoshesha? Ndaneye, urumva? Hoya, uraza kwiyogoshesha tugiye kugura imyenda. Hanyuma igihe bosi wawe adahari, ujye unsanga no mu cyumba unganirize. Maze njyewe hari igihe banyogoshesha senkani, njyewe ntabwo bajya bampemba. Hari igihe banyogoshesha senkani. Rega. God have mercy upon us. Hanyuma nzajya nguhamagara mu cyumba, ujye uza uhansange, sibyo? Nta kibazo. Igihe shobuja adahari, rwose wowe uri umwana wo guta umutsima. Oya, nta kibazo. Igihe niryamiye nkaguhamagara ndi mu cyumba, ujye uza unsange. Sibyo? Tuzajya turarana. Tuzajya tugira gute? Turarana. Turarana se? Ndavuze. Turarana se nibyo nkubwiye? Nzajya nza kugusuhuza mu gitondo. Uzajya uza ari uko nguhamagaye, wenda ari nk'ibintu nkubwira, ni jyana ibi bintu hanze, wenda nk'akadobo nanyayemo ngira ngo ugasohore ibintu. Wananeyemo? Oya. Oh, ni ibyo ngibyo nshaka rero, sibyo se kandi? Yego, nibyo. Ye, kandi shobuja naramuka, ntuzajya umubwira ibyo tuganira. Ntabwo nzabimubwira. Sinumvaga se avuga ubundi ngo araguhamagara ujya kumwogereza moto? Naza aransanga hano. Ubusa ntiyagiye ahubwo? Yagiye mu kazi, naza aransanga. Kandi yaravuze ngo mu kanya ngo araguhamagara ngo umwogereze moto. Magerage, Magerage. Karame. Kabashoboka. Angahe? Karame. Umugore Akira. mwiza. Nsuhuza, bansaba imbabazi, nariye nahaze, wakoze kandi ndashima. Ntihagire umuntu uzakubangamira. Reka, nawe uzamubangamira twari. Umuntu uzakubangamira uzambwiye, sibyo? Ahubwo ikibazo mfite ni kimwe. Ka moto ntabwo kogesha. Ndakoza, nta kibazo. Urumva nakwanga koza moto n'ukuntu wangiriye neza? Erega nibyo ubuzima. Genda se ujya kuyoza. Ariko nta kindi kibazo gihari? Nta kindi. Oya, namubabariye. Yambabariye. Namubabariye Ngiye rwose. kuzajya mba hano nkora imirimo nyine bisanzwe. Ndashaka Nizere ko ntazigera mbona ikibazo cyawe cyavutsemo hano. Oya, ntabwo bizongera. Uraza Nanjye kumpa nabaye n'amafaranga umwana. njye kumugurira imyenda, ahubwo dore mboneye yonyine. Numva se iyi pantaro ntabwo yamukwiraga, sibyo? Wowe wabigizemo uruhare. Nawe yarebye hanze. Ajya koza moto. Genda ujya koza moto y'abandi. Genda se ubanza ubabaje ukajya kumwereka moto. Ariko se nawe Magerage wimuseka, azajya kukwereka moto. Namuri. Siko mbona ugenda ukeba gusa? Nuko ipantaro yayishatse kuko. Wambwiye se ikibazo ufite? Ego, uyu mugore namushatse, ndamuzi. Ariko se ikibazo afite ni iki? Ubwo wabona nanjye kugera guhonda. Nawe ahondaguye, nta kibazo. Reka narakubwira ngo uno mwana yabifashe. Ashaka kuba urwaye mu Ararwaye, ngaho ndebe. Ubu se yahaze koko? Urazi uyu niwe uri kumbwira ngo ujye ibipapuro. Ubu ntiyabimenye. Genda urebe ko yuzuye umuntu. Nta, iwacu nta muntu wigeze yiyahura. Iwanyu bariyahuye se? Aho yabiriwe ese uri kureba iki? Wowe ntabyo yamenye, yabiriwe ese? Genda umwereke moto nawe. Ese igihe umujyane. Nawe ndayamuha igikoni cyawe. Mujyane se bajye koza moto. Mageragere, Mageragere. Ararwaye uriya muhungu. Akuba ufite ikibazo cya pararize yo mu mutwe. Genda woze iriya moto, turavugana ibindi. Wagiye ukareba yagira ibyo akura. Reka ngenda ataha. Genda urebe, urabona uriya muntu. Ariko ashobora kuba nawe wamuhemukiriye. Ariko ndamuhemukiriye. Mbese ko mara kugenda anyoza anyoza? Anyoza anyoza se? Kigenda ubwo arabikubwira ko nzi ko ariye. Tugende. Iyo umukozi agenda anyuzanyuza ntabwo arabyumva. Tugende nyine, tugende. Reka ngende wowe usigare hano. Ngaho tugende. Ni kumwibariza. Nta kibazo. Kandi nisanga hari ikibazo cyavutse. Nta kibazo cyavutse yewe. Uyu munsi ntabwo uri Reka. bubaye. Nta kibazo cyavutse. Aha turashize noneho, iki ni igituntu warayirwanyoka. Nta kibazo none, ariko uje usa neza, uzi usa neza, uzi haguruka se tujye kureba Ariko amageragere. mbona ufite uburyarya bwinshi. Tugende ese, tugende Banza hamwe. wicare nkubwire. Kariya kamoto yongeye gukarabisha umuntu. Arakwishyura se? Ngiye kuzakubita mu ajya nkubita ibingo byawe. Ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi? Ahantu nzongera ngenda nicara mu rugo nicungira umugore. Oya, soko wiryamye ubundi buri gihe ngo nakubuze, buri gihe ngo genda usubire ko yoza. Ntamajyabere yikoranye ihene n'inka iyo turateka twirya. Genda se urebe ino, urebe imodoka ye ari kuyoza. Reka nze. Ndaje. Ye. Ikibazo cyawe ni kimwe. Ikihe se? Ni ukuza kukubura. Ntabwo uri bumbure. Oya, ntabwo nanjye nakwifuza kukubura. Cyangwa mu nzu usuke, ntabwo azahaba ye, ntabwo azahaba. Umva do, nyirangare kajya mageragere, ntabwo uzarusyaho do. Ntabwo ureba hirya. Mfite ikibazo rero, mbonye uvara wivovota, ndagira ngo umbwire ikibazo wahuye nacyo. Reka njyewe nkubwize ukuri y'ibintu bimbaye ukimara kugenda, byaba ibyo naryaga, ya mugati nariragaho. Erega nabibonaga ko utariye. Njyewe nkozemo rimwe gusa, ukimara gutirimuka azanye ivu n'itaka n'ibitindagasanyi byose, ahita amenaho ibiryo, ahita birenza urugo. Mbese ko nasanze muri guseka, ikibazo uhuye nacyo mbona wisekesha, ntumbwire uko byagenze. Iyo ndikubwira yari kunywa. Akwica gute mpari? Uhari se wa ariko uragira ngo Yakwica nawe ko mpari nta None kintu se wari kuharara? Yari kunyica nijoro. Yabimennyemo? Yabimennyemo. Ntabwo ugeze ubirya? Ntabwo nigeze None se mbirya. iyi migozi washyize ku mukandara? Nyine nuko Aho si uyu mugore kweri, ninsanga atari byo ntabwo uzongera kugurukira mu rugo. Rwose n'ikimenyimenyi, ugenda urebe ya masaka. Kandi nanjye nisanga yabikoze sinzongera kubana nawe mu rugo rwanjye. Rwose. Ubwo nzasigara mbana nawe, ujye unyugeza moto yanjye, tubane njye nawe, njye nkumenyera ubuzima bwawe buri munsi. Ndagacika uyu muhogo, genda urebe nusanga. Nisanga atari byo. Nusanga atari byo, njyewe ugaruke urangira. Ndagushota. Nta kibazo, avuta Amerika nyine uragura. Urashonje, urashonje, ndagurira indazi. Jesus! Ntabwo nabyihanganira rwose, umugore nk'uyu nguyu wananiwe. Ndarikoze. Yego. Nisanga ari byo, intambara zihora. Karakaraka mbayeho ni ibiki se ko uje wiruka ngo? Urebe. Ibiki? Urebe. Ibiki se? Uyu mugabo uzajya ataha ajya mu bikombe. Aha turashize noneho. Fata n'ubundi waka abantu babirya, fata n'ubundi ujye ubyoza ubirya, fata ujye ubyoza ubirya, waka abantu babirya, fata ujye uryirira cyangwa se ubyoza ubirya, kuko nibwo nkikubona rero, ntarabona isura yawe, ubwo niho nkibona mu bintu ukoreye Mageragere mu minota. Mageragere se mukoreye? Ibyo byose yari yareba ukuntu bihinduye. Ibiki se? Ni ukuntu amasahani ameze. Si ibiryo wagiye umenamo ivu ari kurya. Izi ngizi nizo yaririyeho, izi ngizi nizo yaririyeho, uzaririyeho ntabwo ziri aha ngaha. Bigarura hano n'abantu babireba. Bande se? Ndahamagara Babireba. abaturanyi, ndahamagara abaturanyi bose. Iri ni ibyo wari wabitse se ushaka kubinyurana mu biryo yariye? Ubu se umuntu wabana nawe ninde? Nese niko akubwiye? Niko mbwiye kandi mbyibona. Abyibonera se aya ni Aya masahani, iyi sahani yari irimo isosi se? Yari irimo isosi se? Iyo y'umuceri, iyi iriho ubugari. Yari iriho imiceri, yari iriho iki, iriho uko ndishyizeho ngiye kurikubisha amasahani n'amasafuriya. None se ayo ni amasahani, amasahani bayakubisha ifu? Mbese ntabwo nari ngiye kubyoza? Ayo mazi niyo bashyize mu kabase. Kuki? Ayo mazi niyo bashyize mu kabase. God have mercy upon Aya us. mazi niyo bashyize mu kabase. Garura amazi. Ntabwo nari ngiye koza ibyombo. Aya mazi niyo bashyize mu kabase. Neza nyashyizemo, ntagiye koza amasahani. Niwe wayashyizemo? Ni njye wayashyizemo. Ayo mazi, ubu ngewe nkuzanira ijage nyoye hariya muza mu ndobo, nyazana ngaha kanze nkwereke. Mbese ugiye kubyoza? Abantu bajye bitegereza barebe abagore b'iki gihe. Abagore b'inyatsi rero, aya mazi sinyakuyemo, ari nyashyira mu kabasi, nyakuzanira ngo uze ukomeze woze nyine, kubera ko n'ubundi ukomeje gusuzugura abantu baje muri runo rugo. Ubu se umushyitsi waza muri rugo ninde? Neza amageragere, ntabwo namubabariye. Wamubabariye? Namubabariye. Ari gutaka ari inyuma y'inzu. Wagiye se ukamuzana? Aryamye ari inyuma y'inzu. Aryamye se, ntabwo yanze, ntabwo yari. God have mercy upon us. Iyi ngiyi y'umuceri, iyi ngiyi y'ubugari, niyo kuzi isa. Mwari isahani yariragaho. Inde? Mageragere. Izi nizo yariragamo, indyo abizanye, indyo nabizanye. Reza hano isahani zigira. Indyo nabizanye. Ni wowe wabizanye se? Niyo masahani, jya mu nzu uharire amasahani. Reka yawe. turebe, reka turebe. Ubu se amasahani yariragaho ni ayahe? Reka nze nyakwereke wari. Ni aya uwo yayicaye aho ngaho, ni ayahe nyine? Ni ayahe? Ni ayahe? Ni ayahe? Ntunga mbese. Oya, guma aho Ariko ngaho. zigirayo. Ni ayahe nyine? Ni ayahe? Oya, guma aho, guma. Dore na bya bikoni byawe waragiye gushyirishamo ivumbi. Ariko se kwa he. Yego, umugore. Sha, twararushye, ariko icyo nzi cyo, sha, ntabwo nzongera kurugarukamo, cyangwa se wowe uraruvamo cyangwa njye nduvemo. Mageragere araza tubane, araza tubane. Ubu se amazi yabaye iki? Aya mazi abaye iki? Ntabwo tumenye mwivu. Njyewe aya mazi nyazanye ari mazima, arimo. Ariko se ni iki? Yego, umugore, ikigeragezo. Se uranshaka? Akamenye Yesu yarakoranye inyuma y'abandi bose. Ase uranshaka we, ko nkubaha, ko nta kintu ntagukorera? Reka Uragira. mpamagare ubuyobozi buze burebe ibintu ukora. Kampamagare ndebe, buze burebe ibintu ukora. Uhamagara niba ufite ibimenyetso. Uyu mugore yarananiranye. Ufite ibimenyetso? Umudugudu usanga bose baba bambwira ngo ni umugome, ni umugome, ni umugome, Nyine bahamagara. ngo nzi ngo ufite umugore, kumbe ikigeragezo mpura nacyo buri munsi. Bahamagara. Oya, kura aha. Ako si. Iyo sahani urayishaka iki? Iyo sahani urayishaka iki? Yereke, duhamagare ubuyobozi buze burebe. Reba ukuntu amazi uyahinduye kano kanya. Iri vu ntabwo ari wowe urishyizemo. Njyewe? Urimo kunaga ngo. Ko ngezanye ivu wari warashyize ku muza kugira ngo Ivuze ko wanduze ryari ibyo. ryo kugira amasahani, wagira ngo bigende gute? Ese uriya amageragere mupfa iki? Ese wajya ugenda umuzanye? Se Oya, hamagara amageragere. wamwishe bikaba. Muhamagara ze hano, none habisubiremo, muhamagare. Mageragere. Genda umuzane. Mageragere. Genda umuzane. Mageragere. Genda nyine umuzane, ntari Muzana gucinda mama simungura musi. Ari koza moto busara, urahagarara. Arambaraye munsi y'urugo. Mageragere, ngwino hano, ngwino hano. Yo, icyo nta kinyabupfura kigira, ubwenge bubi. Ntabwo wariye, ntabwo Wariye wariye. Wa kigoryi. Ntabwo wariye. Ipantaro iri kugenda itakara mu nzira, sanze kitari kwigagarura hariya munsi y'urugo, kinabona inyugurire indazi. Ntabwo wariye. Wariye, wariye. Ese wavuze wowe, ntabwo wariye? Amasahani niyo waririyeho? Ese kutavuga? Niyo waririyeho, uvugishije ukuri. Ukerekana igendero, noneho ndebe ko uzongera kumbwira ibibazo byawe. Sanze mu kanya umbwira ngo ngurire indazi, ngurire indazi, umbwira ngo amasahani bamenye. Nta, iwacu nta muntu wigeze yiyahura. Iwanyu bariyahuye se? Muzabana. Ntabwo wariye ko yariye, nuko yari yayobewe isahani. Wariye cyangwa ntabwo wariye? Se wamubwije ukuri? Nari. Izo sahani nizo waririyeho? None se ntabwo Genza n'isahani waririye. yariye pe, genda umuzanire isahani yariye. Wariye, numbeshya neza uri gukora niza. Inkoni yanjye itajya kuyikubita. Niza nkwereke. Tambunira inkoni. Niza nkwereke niza. Ese si ngizo? Ese urabona nabeshyaga? Si ngizi koko chérie, urabona nabeshyaga? Si ngizi? Ngaho iyi si yari isosa, hari hariho ubugari. Eh? Mu isahani yagezeho ubugari. Si ngubu se koko? Ubu urabona Ariko si nibiki? tonde banze wumve. Urabona iminota y'ibitoki iriho ahangaha? Rwose magerage wambaye ubu si ubugari? Ubu ni ubugari. None Wagahambirwa we ubundi. ubu ni ubugari chérie, ni ukuri pe, ntabwo Vira ntabwo. mu rugo, vira mu rugo. Aha turashize noneho, iki ni igituntu warayirwanyoka. Vira mu rugo ugende. Igendere ubwo, ntabwo. Tera mu rugo ugende. Igendere. Nirongera guhura nawe mu nzira umbwira ngo ntiwigeze urya, nzakumena agahanga. Sinakubwiraga yariye? Ntabwo yigeze arya. Yariye ahubwo uriya mwana afite. Hakuba mugore ubundi kuri gisambo, ubundi ubu ngubu. Ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi? Yariye. Nakuze guhera ku Nukuri yariye pe, ahubwo jya mu nzu. Uri igisambo cya Jya mu hatari. nzu uruhuke, noze ibi byombo, ndaje mubwire. Hari n'umugabo waje hano mu gitondo gushaka. Nkuko mani muzabana. Ndaje ku sereka niyo, ariko wajya ureka kugira amahane. Erega amageragere iyo atarya koko wari Ajya ngo ni nyirangare. Wari kumbita iki gikoni utamvunira. Ubu abantu bose uzabigiraho ingaruka. Ntabo mpfa kuba nkubaha imwe. Genda mu nzu. Ndaje nkubwire. Wowe. Iyi nimara koza aya masahani. Ubwo nyine Mageragere yamuyoboye nk'igikoresho cyawe, urangije umufata nk'iki. Kare Mageragere yaje arya ubugari bwaraha, bumwe wavuze ngo nimuhe, birarangira muzanira n'umuceri wari wasigaye. Ngewe nkubwire rero, ubu kano kanya ndagiye kwatsa moto yanjye, mfate n'utuntu dukeya. Utuntu twikize. Nigendere. Ugende se babu, kandi Uzasigare na Mageragere, ujye umukorera uko ubyifuza, ko njye sinifuza abantu bose ko baza mu rugo bagasanga ari ikibazo. Ndaka urambaza icyo yumva. Wowe ucisha ngo buri munsi. Umva ndagiye. Keretse Yesu nagaruka niba nzabona uko wowe ndabona utari umugore wo kuza kubana abantu bose amahoro. Wowe urafata umuntu ibiryo yakariye ukabishyiramo ivu ukabimena. Ariko bashyizemo ntabwo abikwemereye ko yariye. Abandi bashonje babuze n'abazirika imikandara. Ntabwo akubwiye ko yariye. Uruda Ese wagiye? Ariko se wambabariye basi. Ariko se wambabariye shiri koko rwose. Basi genda. Sheri ni bene wanyu, sheri ni sora nyoko.